Manuka muri club mbasumba. Friday fresh nk'umusaza. Kigali life yose ni mood. Ey, muze turye show. Hahiye, hahiye. Aho unyuze hose ni good vibes. DJ fata kuri fader. Made beat kora kora iki. Aba bakobwa bafite ubushyuhe n'aba basore bafite gahunda nkajya amatara ubushyuhe akwibagiza umuntu kumva indimi. Dore naje kugutembereza ahantu hose, ngiye kukwereka ahantu aho bita kuri beach, urahazi? Ntago mazi ku Gisenyi, numva bavuga gusa. Reka nze nkujyaneyo. Ndani vitendo si maneno maneno, leo nakupa kitengo kwa kufika malengo, umeziba mapengo kwa upendo upendo, E bwana wanazingo, anzeni vikao vya sendofye, maana we mrembo nakujuza mama, nashukuru umekuza chanda mapete na kutunza na namba moja wote waburuza na umesha Hano nakuzanye, dore n'isi, dore najya nkubwiraho. Cyane ku Gisenyi se bavuga. Iwana, dore kuri beach, dore amazi ngaya. Yesu! Uturabyo twiza. Sha, ibintu aba ari danger, tumva narebye nyine numiwe gusa ubaye wanyemeje. Njye ndatwika wowe. Ngenda nagukunda, dore mba nagutembereje nkakuzanira hano ku mazi. Ni ukuri kw'Imana ngenda gukunda pe. Sha, ibyo ni ibintu mba mbona tu, numvaga ku Gisenyi ntarahagera. Se kumva hano ku Gisenyi bavugaga. Ni aha ngaha pe. Sha, ndabona hano hari amazi y'ubwenge, umucanga sinakubwira ngo hazaza na ba mukerarugendo nibyo. Njye nshobora no kuvanamo n'ino myenda nkahita nkuroberana cyangwa pati tukaba tujya kuruhuka. Reka da. Ewana. Ewa we! Nakubwiye tunakuzanye ku mucanga. Sha, ntabwo nari nzi pe, nari nzi ko habamo isambaza wenda n'amafi gusa, ntabwo nari nzi. Dore nakuzanye wana. Sha, ndabona ari ubwenge pe, ntari biryaho. Made beats on the beat. High five mzee. Niza nanjye numveho, niza nanjye numveho, girira imbabazi mpuheho. Uzi kino byose Marco nyara hepfo. Wabyorewe. Yatwika. Yamanukanye amakeci yahanaguye. Uzi ikoto yari yambaye, uzi ikoto. Umusaza yari yifunze. Nuko nyine njyanye ibi byo gutereta nyine mani by'amabebi byaranyihishe. Cyakoze buriya mu rusengero. Narabyinnye roho mutagatifu aramanuka. Yarihanagura. Pasiteri aranze. Kamana aranze. Urabeshye mwana, ejo bundi ntabwo twari turi kumwe Semani mu ibintu nakoze rusengero. ntiwabibonye. Akagenda wari wicaye ku ntebe. Wambaye n'amafaranga. Pasiteri yaravuga gukanga guhaguruka. Na mu gitondo bampaye andi ngaya. Mwana, ubundi mwaretse tukava mu biganiro by'abana insengero, waretse tukavuga mu bintu bya siporo. Wowe uri seriye? Ndi seriye. Umuntu nyina yagoroye ninde? Ahari. Urakorera inyama cyangwa ukorera ikawa? Urankubita iby'inyuma bitatu byonyine biba bihagije. Rero wantu ukorera ikawa cyangwa ukorera inyama? Uriyaminiye? Ndiyaminiye. Ninde nyina yagoroye? Nagira atya. Arakubita bibiri ikawa ijyane. Mari duhaguruke turebe ukuntu ibyana bigiye gupfa ngo birakurura amakara. Yaguhangaye mani. Kera. Mani yabuze gato yarubikoze, yabuze gato ariko ndaguhaho make. Ndaguhaho make. Uramukosora ngaya. Dore. Njye nakura ari hano. Wapi? Wowe genda nkurikiye mbanyira amabondo ntago ari byo. Ora yahonye. Njye ibi ngibi ntabwo njya mbyiyaminiyeho, ahubwo njyewe tugende tujye gusimbuka. Byose urabizi? Ibyo ndabizi. Tugende. Nimba waragowe amaguru asubira mwa nyina. Tugende. Twagiye. Sheri reka nkubwire. Njye n'amafaranga mfite. Nta nubwo yaryoyamara ahubwo mbwira ati ushaka gutembererayo. Sha, ntahandi hantu ushaka pe, hano ku Gisenyi hanyuze byatari. Ewana nta nubwo nakujyana ahandi hantu. Hehe se sha, ntahandi nifuza pe, njye nifuzaga kwirebera amazi nta n'ikindi. Ewana nta amafaranga. Ubundi reka sugiye kuko ngiye ku munsi wa 70,000 nkubwije ukuri. Ni reka da, si byo ni ibiki sheri? Nimba uzi kwiyaminiya. Ushaka kwaganje. Tugende njye kureba. Hano habaye iki mwana? Habaye iki hano? Mana uriyaminiye se mani gukorera ibiceri mani. Sheri bemeze se? Reka reka bihoreye ubusa, amafaranga ufite urumva uriho kujya kuvunikira ubusa ngo urimo gukora amafaranga. Igihumbi ni amafaranga menshi. Ubu si igihumbi ko shaje utuza amani. Ni uzi ko umuntu yakorera icyumweru cyose uzahana. Reka reka nta cyumweru uzishira amafaranga yinjiza. Ahubwo bene hamwe nimwe murya cyane. Ntabwo ubizi yinjiza 100,000. Umva 2000 ni menshi icyo nzi cyo. Nure wakuzanya. Reka reka nta 2000 use arinde ubwo ajya kuvunika hejuru ya 2000 uzanabaza. Uzana bazi utwo dukaro rwose sheri ntabwo yadukoreye. Acha mani webyo uvuga ntabyo uzi. Miri ni menshi mani. Warangiza ugakora bimwe ngo bigende. Reka nkwereke Imana, ariko Imana yambaye. Ndabona uri n'imboga hariya daje. Arayakorera ngahe rwose. Reka ntabwo gishobora kwemera ko reka uvunike hejuru y'inoti 1000 uzayakorere. Ibyo arimo ntabyo azi umva rata. Wowe urabona n'ibihumbi 2000 byonyine. Urakubita iby'inyuma bitatu nushaka gushyiraho n'umusaya bundi yatsindira. Uko bimeze. Niba wiyaminiye ahabwa n'amafaranga yabike wanjye. Ubu si 100 ku kwezi uhembwa koko yaba amaze iki? Niba wiyaminiye wombwira. Ngaye amafaranga ni iby'inyuma bitatu byonyine ngo tuyatsindira. Kare. Njyewe reka nkubwire ushaka gusheta ayo mafaranga ukahita. No. Ibintu hamwe nimwe bipfa. Niba wiyaminiye ngo nkwereka aho usimbuka. Ahubwo shaka izindi siporo. Ndakwereka aho usimbuka. Oya zingi. Ndaguha agapeti kanjye kakwereka. Aha twagenda. Nimba wiyaminiye twagenda. Tugende agapeti kanjye kakwereke niba ufite gahunda. Tuno tuntu duto two twaye. Yakorere nyine, yakorere. We ndaje ndakorere. Nyafate mbe nyahaye sheri yanjye. Oya ntari ushaka. Reka nyashyira. Icyatsi cyari kineza we. No. Oya subira mu yama. Cya kigori kirapfuye reka nze nanitahire. Ntakibwira mu ndebere. Navuze ngo uravunika. Heramo.